msanyuza magambo na ndaona jeshi na anugari mwazo ni comments nyishi zihora zigaruka tuna tuganiraho ari zimwe tuza bone igisubizo n'izindi zakomeza ziganirwa ikintu cya presumption d'innocence kwa umuntu uhamagawe kuri rip agafungwa abatarawa umunyacya kuki agaragaza amategeko na rimwe bivuga ko umuntu ukekwa atavugwa agatangaza ikibazo ni ukumutangaza uvuga ngo umuntu yakoze icyaha ariko ribu ntabwo ushobora gufata mu kese zose mwirwa mutuma kanaka agaragaye yakubita umuntu kuri social media kuri video ese mwamufashe rero twababwira ngo ntawe twafashe kugira ngo kubera ko ari presumption d'innocence twababwira arakekwaho kuba yarakubise umuntu twamufashe dosiye irategura sankana twamuhereza ahangaha nta cyaha twakoze kuko ararekwa yarafashwe so kubabwira inkuru ko sankara yafashwe ko ari nguyu akekwaho ibi n'ibi dosiye tugiye kugeza parike nayo ikagiza urukiko rukazafata umwanzuro nta cyaha kimwe ikibazo ni uko twavuga tuti nguyu sankara wishe abantu aho twatubeshye twaba turengereye kuko ntabwo twatubashye iyo presumption namwe nimujya kuri potinga ntabwo mukwiriye kuri potinga muvuga ngo kanaka wishe kanaka ribu yamufashe kanaka utekwaho kwarishe kanaka ribu yamufashe baramutweretse ejo bundi abandi twavuga tubereka bihitiraga ribu bakajya kwa muganga uwo muntu utamwerekanye uzaba utuma haba victims bandi benshi ariko hari abantu bazengereje abantu hano mu mujyi iyo uvuze twamufashe turamukekaho ibi nawe ni umuntu uzabanza ubitekerezo kabiri ariko ntabwo biba bivuze ngo twavuze ko icyaha kimuhama cyangwa gikoze ni process tumwumva rero ikintu cya presumption d'innocence turacyubaha cyane namwe muzajye mucyubaha muvuge uko ibintu bimeze umuntu yafashwe arimo gukorwaho iperereza umuntu aho ngaho nta kibazo gikwiye kuba kimwe ntwari nubwo avuga ngo abona amakuru y'igice nta nkuru nari nabona ntwari atangaza igice agomba kuba we ibyo atabonye abyiyongereraho kuko njyewe nanjye ajya amuhamagara akambaza nkamubwira ariko hari igihe yandika inkuru ugasanga nawe arengeje n'aba egizampu twese tusoma social media uriya munyamakuru wafashwe yiba televiziyo akekwaho kubomora inzoka mugende muri iyo twite mwari we yari yarangije inkuru umuntu yaratwawe yarabuze yaburira irengero ariko hari umuntu yabajije akamubwira ko uwo muntu batazi yari kuko we yarafashwa mu kanya bihita binatangaza ngira ngo twebwe amakuru dutanga ni amakuru tugomba gutanga atari bubangamire ibimenyetso cyangwa iperereza ariko nta na rimwe tuzanga kubaha amakuru just for the sake of it niyo mpamvu mbona ejo na minisita arijya twitinga iyo dufite amakuru turayatanga ariko namwe muzajye mwumva ko ari amakuru turashobora kuvuga akabangamira iperereza akabangamira urubanza akaba yanakora kuri iki kintu cya presumption d'innocence kuko tutangiye gutanga ibimenyetso ni nk'aho twamaze kubyemeza kandi hari process iba biri gucamo tumva rero kuvuga ngo polisi isanga amakuru byagera muri ribu ikanyongaho byagera muri parike ikongera igafunga byagera mu rukiko bikazima urukiko rwo ruba ari public iyo ushatse uragenda bakurikira ntabwo rwose bo nta n'ibanga abantu itegeko ritegeka kugira ibanga ni muri investigations kugira ngo bitabangamira iperereza ariko byageze mu rukiko biba byabaye open ntabwo kaba afite dosi iri online ku buryo ushobora no kujya kubaza avoka cyangwa anybody mu rukiko ukagenda ukandika inkuru ushaka ntumva rero
icyo ngicyo aho tutayaba bihagije muzaje mwatubwira twimpuzi ariko ntituzarenga ibyo amategeko twimpuzi Ayimana Abdul imibare yo muri East Gasabo iri hejuru wakeka ko na Rusizi ibintu bya statistics ibintu bisaba isesengura rihagije icya mbere ni ukureba na population ya Gasabo ingana ugereranyije na population ya Rusizi cyangwa ya Rubavu cyangwa noneho ukanareba ni ibihe byaha byiganje ukareba na type za mu mujyi abantu baranarega mu cyaro hari ibyaha byinshi bitagera no mu mugenzo cyane abantu bakabirangiriza ariko hano mu mujyi umuntu ukubise urushyi turatwicaye hano byacitse bicicika n'abakubise umuntu ariko ushobora kujya nk'ahantu mu cyaro kubera ko umuntu ataramenya uburenganzira bwe n'uburyo aburwanaho ugasanga ibyo byaha birarangirizwa ku rwego rw'abatutsi n'abatutsi so hari factors nyinshi zituma statistics z'ahantu zitangana n'iz'ahandi ariko imwe muri zo ni population indi ni uburyo abantu ubutabera bubegera kuko mwegera ubutabera ni kubyaha mugira impression ko bizamuka ariko rimwe na rimwe nuko muba mwegereye nyine abakeneye ariko nushaka details nazo twaza zikugezaho noneho hari iki cya kamunye iyo ni imikoranire ntabwo turi abere ariko ibyo tubizeza iyo habaye ikosa ntabwo duhishira kandi turahana ntushatse no kumenya amakuru y'uburyo duhana twayabaha tumaze imyaka ibiri ntiragera ariko ubu abapolisi staff investigators bari bamaze kwirukanwa n'abari mu magereza barenze 20 so kuvuga ngo tuzagira abantu batarya ruswa batanga serivisi bari in contact n'abantu aho ngaho twa tugiye kwizeza ibitari byo kuko turi muri society ariko ikintu twakwizeza twahagararaho nuko nta muntu n'umwe uzahishira yariye ruswa cyangwa tuzihanganira ngo reka tube tumureze n'uketsweho tubona ibimenyetso bihagije n'urukiko rukamugira umwere ariko abaturage bavugije induru batuye umuntu arya ruswa twe tumucisha muri disiplinari kuko ruswa ushobora kutayifata ariko imyitwarire y'uwariye ruswa uburyo yagiye yitwara muri dosiye yakomeje atereka umuntu ibintu byose bikwereka ko atakoze inshingano z'ukora kugira ngo abone indozi iyo ibyo tubonye ifite department ya inspectorate iramuhamagara igahamagara abatangabuhamya byagaragara ko yitwaye mu buryo bwo gushaka kurya ruswa niyo yaba atarayibitse ubu ngubu turamuhana kandi abenshi iyo ari ruswa byo rwose turamwirukana so kuvuga rero ko muri ripoti byagaragaye ko ribiri mu nzego zirya ruswa ribiri mu nzego zitanga serivisi abaturage nibo batanze amakuru ubushakashatsi bwagiye mu baturage burababaza so nta gitangaza ko abantu batanga serivisi niba harimo abayitanga nabi cyangwa barya ruswa birashoboka ubu tuzajyana ibiganiro na transparency badufashe wenda badufokasinge ahantu ayo makuru ari kugira ngo bidufashe no gukurikirana no guperereza ariko icyo mbabwira ni uko kuva dutangira abantu bose baripotinzweho ruswa bamwe bari muri gereza icyaha cyarabahamye abandi barasezerewe kandi ingamba zirakomeza niyo mpamvu nababwiraga nti iyo dukora n'abanyamakuru neza bidufasha no kwisuzuma bidufasha no kumenya ayo makuru tutakamenya ayo umuturage atinya kuvuga umunyamakuru yatubwira tugakurikirana tugafata decision ubushake n'imbaraga zo kurwanya ruswa birahari kandi bizakomeza icyo wenda ntakwizeza ni uko tuzaburamo umwe cyangwa babiri cyangwa mu cyaha nk'uko wapigi yavugaga mu banyamakuru namwe hari abo dukora neza twabashimiye ariko murabizi ko namwe harimo bamwe b'inyeshyamba
awa YouTube mvuga baratera ikibazo gikomeye cyane muri papa mwabonye nkabaherutse ari kese ziherutse gucaho usanga bitesha n'umwuga w'ubunyamakuru ugacika aho usanga umuntu agenda akintervyinga umuturage akamuvugisha ibintu ubundi umuco nyarwanda bifatwa nk'aho bidakwiriye kuba byavugwa ariko kubera ko ashaka followers cyangwa ashaka ko channel ye ikurikirana agashyiraho ibintu abandi badashobora kuvuga bidahuye n'umuco ariko abantu iyo kidahuye n'umuco nyine abantu bajyayo kuko kidasanzwe umuntu rero ushaka kubona amafaranga aciye muri ibyo dukwiye kuba dufatanya mu Rwanda ntabwo bikwiriye kuba ibyari mu gusa cyangwa izindi nzego hari kesi iyo iri no mu rukiko y'abanyamakuru bari mu karere nk'uko nshobora kukavuga bikazana cya kibazo cya presumes ariko abantu baragiye bakreatinga YouTube barangije bakajya bafata headings z'abantu barwanya leta bigaragara byose biri rwa posting bakavuga bati intambara Uganda n'u Rwanda iratutumba bagafata ifoto ya perezida wa repubulika bagafata ifoto ya Museveni bagashyiraho ibintu buri muntu wese afungura agashaka kumenya ibyo ari byo ugasanga impact yabyo irakura abanyarwanda umutima kandi ni igihuha ariko abantu barabishaka ni nature y'umuntu ikintu cyose cyagukura umutima ushaka kumenya ibyo ari byo bigatuma ba following baramaze kugera ku mafaranga menshi babonaga YouTube abantu ugasanga uwo nguwo ashyize ku balance ubuzima bw'abantu cyangwa umutekano w'igihugu n'umufuka we ayo mafaranga yinjiza intambara itayanga cyangwa akavuyo nta nubwo yashobora kuyarya izo kese zirahari mukwiye kudufasha tukarizirwanya nk'uko mugomba no kudufasha kurwanya n'abari muri twebwe ya mushinjacyaha ya mugenzacyaha ya mu rukiko kuko abo bazahoraho ariko icyangombwa ni ukugira ubushake no gushyira imbaraga mu kurwanya imakire yavuze sinumvise neza ikibazo ngo iyo umuntu azanye ikibazo ku mugenzacyaha ntamwakire neza ese dushobora kumuhindurira birakorwa rwose nubwo ntabwo twajya muri kese z'abagenzacyaha imwe ku yindi ngo tuyisobanure ariko barahari yitwara nabi kubera inyungu afite muri dosiye iyo tubimenye tumufatira ingamba enda kumukura muri iyo dosiye ariko iyo bigaragaye ko yaragamije ruswa ubu ngubu rwose nta sitati yacu ntabwo iducisha muri porosedire nyinshi turamusezerera akagenda ugashaka abandi ibyo birashoboka Joseph niba wavuze kubya ruswa icyo ndumva nagisubije Andre wavuze gukorana n'inzego z'ibanze tudakoranye nabo nta nubwo twashobora akazi ko aribo baba bafite amakuru ari hasi dukorana urumva abajoke buri joke buri joint operation center aho inzego zose zihurira mukareba umutekano uko witwaye mukareba incidence zabaye tuba turimo uburyo iyo habaye ikintu ariko ko ari daso ari mukuru w'umudugudu bafite telefone zacu dufite call center angaha itishyura baraduhamagara kuko ibyaha dukurikirana ntabwo ari ibyaha bidusanga ni ibyaha mutubwira ni ibyaha inzego z'ibanze zitubwira ni ibyaha bamwe badusanga nakongera none nkabasaba ko ibyatsi bibi byaba biri muri midiya turwaye nabyo byaba biri mu bugenzacyaha dufatanye turwaye nabyo icyangombwa ni ukugira ubushake kutimika umuco wo kuvuga ngo nzayishyira kugira ngo bitazamenyekana ko umunyamakuru yakoze icyaha cyangwa umugenzacyaha yakoze icyaha aho ngaho niho haba hari ikibazo ariko ibindi ndumva wabikora urakoze murakoze ngira ngo
hari ikibazo babiri bahuriyeho cya ijambo ngo byacitse reka twumve muri contexte iryo jambo ryakoreshejwe wenda nari no kuvuga sinkoreshe byacitse nkavuga ngo twese abantu dukunda inkuru iryoshye ariko ngira ngo icyari kigamijwe gukoresha iyo terme hari ibyo dushobora kwita ngo byacitse by'ibinyoma akaba na byacitse by'ukuri nta ukubuza gutangaza byacitse by'ukuri ariko no kubitangaza n'uburenganzira bwawe ariko nubwo bwaba ari uburenganzira bwawe ari n'ukuri ujye wibuka nk'uko tugeze kubivuga ko ufite n'inshingano bishobora kuba ari ukuri ariko uburyo ubitangajemo hari abo bishobora guhahamura cyane cyane rero bikaba bibi iyo ari byacitse by'ibinyoma nk'urugero SGLB yararangije gutanga nta wabuza gutangaza inkuru rwose pe icyo nakoraga kwari ukugira ngo tubibutse ngo nutangaza inkuru jya wibuka impact ishobora kugira kuri sosiyete naho ikintu kiri byacitse nk'uko ngira ngo Umuhire Valentin abivuze ku bantu biranagoye no kubitangira definition kuko biri relative kuko ushobora kubibona ko byacitse undi ntabibone ko byacitse ariko icyari kigamijwe mu gukoresha iyo terme nk'uko ushobora kuvuga inkuru iryoshye ni ukuvuga ngo tujye twibuka buri gihe inshingano dufite na impact bishobora kugira kuri sosiyete ikindi ndi buvugeho ngira ngo Umuhire Valentin nawe yari yavuzeho kuri ibi bintu bya YouTube yanabivuze neza yavuze ngo biriya bintu ntabwo ari bariya abantu babivuga ntabwo ari abanyamakuru nta nubwo ari inkuru buriya ngira ngo impamvu yabivuze nuko nawe nk'umunyamakuru biramubabaza si byo Valentin birakubabaza kubera iki impamvu bikubabaza ni nk'uko nanjye nabona umushinjacyaha yakoze amanyanga yariye ruswa birambabaza ukumva mbona bisebya umurimo w'ubugenzacyaha cyangwa se ubushinjacyaha yanavuze ngo hakwiye kurega uburyo byaba regulated ahubwo njyewe icyo navuga ni mudufashe nk'abanyamakuru kuko ni mwebwe ngira ngo bibabaza cyane kurusha n'abandi bari bo bose mudufashe dukorane hamwe ubushakashatsi turebe ahandi biba regulated bite tugendeye no kuri sosiyete nyarwanda ibi bintu byaba regulated bite kugira ngo bidakomeza kubasebereza umwuga wanyu w'ubunyamakuru noneho dushakire hamwe igisubizo bibe gukorana hamwe na cyane cyane ko tuzi maze kuganira n'abanyamakuru benshi bababazwa n'icyo kintu cy'abantu biyitirira ko ari abanyamakuru kandi atari abanyamakuru ahubwo tugafatanya hamwe tugashaka uburyo icyo kibazo cyakemuka ku kintu cya presomption d'innocence ngira ngo yakivuze ikibazo ahanini ntabwo ari ugutangaza amafoto cyangwa se kuvuga amazina y'umuntu ahubwo ikibazo ni uburyo biba reported ngira ngo SG yabivuze buriya kuvuga ngo umuntu akekwaho ikintu no kuvuga ngo umuntu yakoze ikintu hari mu itandukanirizo rikomeye ariko buriya nubwo wa reportinga niyo nkuru ukongeraho akantu nk'umunyamakuru ukongeraho ati twibutse ko uyu muntu akekwaho iki cyaha atari yafatwa nk'umunyacyaha kuzageza igihe urukiko ruzabimushinja nacyo hari igihe biba bivuze hari icyo biba bivuze kuri wa muntu asoma inkuru John Williams yavuze ikintu cyo kubona amakuru piramide akavuga ati se iyo piramide yubatswe nande mu nyungu zanjye ndanabifatanya n'uwagaragaje akavuga ati turashaka amakuru ariko ntabwo tuyabona nk'uburyo tubyifuza nagira ngo nkubwire ntabwo wayabona nk'uburyo bwose ubyifuza kuko akenshi hari abadushakaho amakuru agashaka twebwe turacyari mu iperereza ariko agashaka kumuha detaye na za findings umaze kubona muri iryo perereza kandi nawe ukora iryo perereza
ibyo umaze kubona bitari byaba ihame kuko hari ibindi izindi information ugikeneye kugira ngo urebe koko ibyo bintu ari byo izo nkuru zose rero ayo madetayi umunyamakuru ashaka ntabwo wayamuha kuko byabangamira iperereza cyangwa se ugasanga ukomeze gucukumbura ya makuru wabonye ubonye andi aza ayavuguruza uyamuhaye rero yumukabona ndi aza ayavuguruza kandi we yamaze kuyatangaza bishobora kubangamira na ya presumption d'innocence mujye mutwumva rero ko mu gihe tugikora iperereza ntabwo twabaha amakuru yose nkuko muyifuza kuko natwe hari igihe mu gukora iperereza ntabwo tuba turabasure yayo makuru dufite niba ariyo cyangwa atariyo kuko haba gikenewe irindi perereza kugira ngo turebe niba ayo makuru ariyo cyangwa se atariyo ntabwo rero twahita tubitangaza byose natwe hari andi makuru tugikeneye icyo koze ayo tubona adashobora kubangamira iperereza n'uburenganzira bwanyu ko tuyabaha ikindi nibaza ko ari na communication buriya umunyamakuru ambajije inkuru runaka nkamubwira ngo ntacyo ngutangariza bitandukanye no kumubwira ngo nibyo ibyo uri kubaza ariko muri iki gihe ntabwo nabigutangariza kuko hari irindi perereza ibikoraho ngira ngo umunyamakuru nawe yabasatisfa natwe ngira ngo hari igihe mu buryo dukomunika n'abanyamakuru hari ibyo tugomba gukosora niba udahaye inkuru umunyamakuru musobanurira impamvu utayimuhaye ntibyitwe gusa ko utayimuhaye musobanurira impamvu utayimuhaye nawe ni umuntu kandi arumva bivuze ko natwe muri twe dutanga amakuru hari bimwe tugomba gukosora mu bisobanuro duha abanyamakuru baba bashaka iyo nkuru ngira ngo imakire mu kazere yabaje ikibazo cy'uyu mukozi wari bakurikirana urubanza ni process ndende ndibaza ko bishobora kuza muri ya context ya ya mahugurwa tuvuze twavuze ngo dukorane kuko ikibazo yabajije gishobora kuvamo n'ibindi bibazo byinshi byinshi ni training ya criminal process icyo namubwira nuko ribikora ubugenzacyaha yarangiza ibyo yabonye kabijyana mu bushinjacyaha ubushinjacyaha ukabisuzuma gasanga hari n'indi perereza ryakorwa rukabikora akenshi rufatanije na RIB yarangiza habona koko niba umuntu adakwiye gukurikiranwa niba bijyane mu rukiko babona ko umuntu agiye gukurikiranwa bakabijyana mu rukiko uwo muntu akurikiranwa agera mu rukiko akiri umuntu ukekwaho icyaha kugeza igihe iyo bageze mu rukiko ubushinjacyaha nabwo n'ububuranyi uburana na wa muntu ushinja noneho umucamanza akaba ari we uca urubanza akavuga ko umuntu hamwe n'icyaha cyangwa adahamwa n'icyaha muri make n'ibyo ngibyo ariko hagati aho hari izindi detaye nyinshi zirimo za saba training ubwo wenda tuzakorana na RMC tujye dupanga n'amahugurwa ahoraho no cyane cyane muri iyi mirimo dushinzwe twe ntacyo bidusaba kinini babipanze ntabwo utanga umukozi cyangwa se umuntu umugenzacyaha aza kubaha amahugurwa cyangwa umushinjacyaha nta kiguzi tuzabasaba muzatubwire ngo turi aha ngaha dukeneye ko muduhugura kuri ibi ngibi yaba ari prosecution abazaza kubahugura tuzababaha icyo ngicyo rwose turakemeye ndumva ari ibyo ngibyo ikindi wenda ngira ngo sinzi niba cyasubije kimwe cya kibazo cya mbere gatwaye cy'uburyo RIB yakorana n'inzego za kugarukaho mu kijyanye na akomateri kugira ngo nkunda kubivuga nitambukira buriya iyo RIB bivuze ngo hari igihe abanyamakuru nabo tuyogayoga ngo bamufashe kandi ari umunyamakuru buriya mu byo atavuze ariko umuntu agomba no kwiga gusoma hagati y'imirongo bavuze ngo n'abanyamakuru barafatwa ntibari hejuru y'amategeko nacyo cyumvikana
cyane iyo ari byaha runaka ikindi giraho ari ari utuntu tujya kumva akatugeraho umva gutyo tubwira uri hari nibyo batubwira batari ko mudufasha abantu banyu ubuntu barimo kuruhanya nabo cyane cyane kubyaha bitari content nibyo bajya batubwira bavuga ngo tuzabikurikirana tuzabahamagara tuzabagira inama ariko nyine ukumva ni ibintu abantu bashobora gukosora bari iwabo tujya twumva makuru bamwe no muri mwe mukatwohereza za SMS ngo ariko runaka arajya muri hotera kwiba ngo harabiba muri barabo flash ntibarabiba imigati simbizi ariko ibyo turabyumva noneho twakurikira tugasanga uwo muntu ashize nk'imyaka ibiri atagira press card cyakora yari yigeze kuyigira ubwo rero turagira ngo turanforce ikintu cya press card umuntu wese ejo n'umuntu atinjira muri hotel akiba bamufata ati nge ndi umunyamakuru umuntu wese uvuze ngo ndi umunyamakuru nabazwe press card a defo yayo yabatarayifata anabazwe nibura n'ikarita y'ikigo akorera hari press card ya rusange ariko hari na press card nibura n'ikarita y'umukoresha ariko kuvanga abanyamakuru bariba mu mahoteli abanyamakuru ngo barateza akajagari barasinda ibintu byose byabaye abanyamakuru ni ukugira ngo dufashanye icyo ngicyo kive mu nzira ushaka kugaruka no ku kandi kantu gato cyane kandi cyo mvuze ngo givuze buhoro ariko amakuru twumva n'amazina tukura yafite muri Rwanda Media Commission ubwo rero abo twagiye duhamagara ariko bivuze kugira ngo please umuntu wese mu izina ry'itangazamakuru ajya amenya ko ari métier noble tubanze tucyumve gute ikindi ni icyavuzwe na bagenzi bacu muri Flash TV nshaka kukitindaho ariko ndashaka kugaruka ku buryo bwo gutara amakuru nyakubahwa iyo ugiye gushaka amakuru ku munyabubasha bitandukanye no kujya kubaza umuntu acivumenye ubwo rero uba yarabwiye abantu kumushaka inkoni mwagombaga kwitegura ko nyine ashobora no kubwira abantu kuzishaka investigative journalism wa mugani turacyari mu ntangiriro zayo cyane ariko no mu buryo bwo kujya gutara amakuru aho tugira amakenga hari aho na kamera wayihisha bitewe n'icyo ushaka ariko amakuru ukayabona ntabwo nshyigikira abanyabubasha bavuga ngo izo ngegera mumbwira aho zinyuze sibyo ariko nabyo tugomba kubyiyatandaho ko ntabwo uzajya gukurikirana network y'abacuruza urumogi ngo wibwire ko bari bukunge kamera yawe bazayisatira bashaka kuyikwa ubwo rero ni ukwiga metodoloji zinyuranye ariko tukabona amakuru tukayatanga byatuvunye birumvikana rero nidushaka kugenda nk'abanyacyubahiro duhamagara umuntu ngwino hano sha bavuze ko ari wowe ucumbikira abantu mu nzu abagabo n'abagore ntabwo ayo makuru tuzayabona ntituzayabona hari aho bizadusaba kugendana ubundi bwenge ariko tukabona amakuru hakaba naho tuzagenda nyine tuva mvuye muri kinyamakuru iki n'iki umwereke ikarita ubwira ati ni karibu usange na gakawa yagateguye biterwa n'ikikujyanye n'amakuru urimo gukurikirana ayo ariyo urakoze ako kantu k'abantu babisaba iki abanyabubasha nshimiye barure ko anyibukije ntabwo narakivuzeho niba ushaka gutanga amakuru ku muntu w'umunyabubasha tanga amakuru afatika kuko umunyabubasha afite ba avoka nabo bakora uko bashoboye kugira ngo ibyo bimenyetso ariko icyo nabizeza ahangaha muri iki gihugu nta muntu wafata abantu ngo muce inkoni mu kubita umunyamakuru ngo abikire ntawe kereka mutadufashije ngo mubiduhe neza ari ibintu wanditse mu matiko bidatuni supported hari igihe umuhamagara akazana avoka avoka ati ibimenyetso biri he muri harasinga umuntu wanjye nawe urumva ko afite imbaraga ze iyo rero udiringa n'umuntu nk'uwo nawe ukwiriye kugira uburyo utarana n'ayo makuru n'ibyo bimenyetso bibaye na ngombwa wanatwinvolvingamo tukagufasha kubipanga neza kugira ngo nabo bavoka be yaguze batabona ubwiyagamburiro
ariko kuvuga ngo muri iki gihugu umuntu ashumurije abakozi umunyamakuru cyangwa umuntu wari wese none uri bitinye kujyayo ubishuka ndo rwose uzahura n'iyo kese azayizane mu ofisi wanjye abwira ati mwategekana nta muntu wano muri iki gihugu twatinye kandi tuzigeho na nyakubahwa perezida wa repubulika na minisitiri w'ubutabera n'ubuyobozi bwose kuri iki gihugu nta muntu uzahamagara mu kujya wakurikiranyekana atilisiti maze imyaka myinshi cyane muri aka kazi k'ubugenzacyaha ntabwo rimwe na rimwe mva bambwira ngo uyu wo kuva na rimwe kandi sinyarakonye ahantu ariko hari umuntu ushaka gukoresha icyo kintu kugira ngo agaragaze ko haje akarengane ko umuntu w'amafaranga adakorwaho ntabwo ari byo iyo adakozweho haba habuze ibimenyetso ariko ibimenyetso bihari nta muntu hano ahubwo munarebye neza abantu bafite bitwa ko bafite imbaraga biranoroshye cyane kubakurikirana kurusha n'umuturage usanzwe ikibazo gusa ni ibyo bimenyetso